nguvuye ngo ni nge wamushize eh uza amagambo yavugiye hano aratinyuka arabivuga ariko uziko nataniye na Mutoni na Soso none urabona batanihe Mutoni so umugore we Soso so umugore we none so nabatanukana gute Mwani Yesu Yesu ko ntarindi kubyibuka. Nge nabwe nigaye mu buzima uko nakubahaga ubu narakubahutse. Ngo ni nge wamushize. Eh? Uza amagambo yavugiye hano. Aratinyuka arabivuga ariko uziko nataniye na Mutoni na Soso. None urabona batanihe. Mutoni so umugore we, Soso so umugore we, none so nabatanukana gute. Mwani Yesu Yesu ko ntarindi kubyibuka. Nge nabwe nigaye mu buzima uko nakubahaga ubu narakubahutse. Utinyita kuza. Serake. Wirewe. Yego. Wicaye hano wenyine? Wicariya. Umvaga wivugana hanze na yimbiye sente angaza rero muri kuvugana. Umvaga uvuga nkumva ni wowe, ni wowe nkumva si wowe. Naye mubwiye aza rero. Eh ni nge wa ruri muvugana na mama wefu iyo ngiyo hari ibyo twarimo tuganiraho. Eh mama akubwira se ko ngo sima mbona wasubiye ubwana none. Uraje. Yego mana yawe. Ariko rake. Ziko neza neza wandi ushije kuba inkumbi. Ah. Ni ukuri da. None se uragira ngo rega gusaza ni mu mutwe. Mama na uranshimisha. Ubye hore. Ufaye muri saro rero. None se ubugiye we urabona naguma gutyo. Ahora es. Nukuri kose ni nyanyanye nubikubwiye. Ngo ntago ari wowe wenyine ubimbwiye. Itavuze umwe rero. Ahubwo ushatse wanagura kandi. None se rakina. Ushatse wareka tukarya inyama rwose. Eh wa nta kibazo rake ndaza kusiruka. Ahubwo urumva gashya kabereye hano. Gahera foye hano. Sente yarabimbwiye mugira umusazi numvaga mbwiye ibintu bitumvika. Umva abantu nibagira ubwenge gye buri hano umumigwe. Uzi ko gahera nta bwenge agira. Sente yarabimbwiye ariko akambwira ibintu bitumvikana ngo yara none se ubundi yaraje kumara iki mambwira neza ubundi gayera araje amaze kuza twumva arakomaje ariko sente ni wasohotse gye se nera namwumvije naje gusohoka nyuma umva sange ntambara za rose batongana sente atuje gukora icyano n'ibintu mwankoreye gayera ngo wazize umunwa wawe wa nti ngo Sente yabimbwiye ngo yaje mubeshya ngo yaramutse ngo niko kumujyana ngo aramufungira. Si nkubeshe namufashe gucya mu mashati. Numvaga mfite ubushobozi namukubita no kugikuta. Ariko uramungu ngiye maze kubona ko atari seriye mu mutwe. Afite ikibazo n'ubugome. Nta kibazo. Ntabwo rero nje gusonga Mutoni na Sente ya gusa. Umva. Yavuze ngumva ngo twarahuye arantuka. Ngo nubundi rero ngo nakongera nkawufata ngo nkakujyana ahandi hantu ngo utazapfa ngo uvuye. Ngo ni nge wamushize. Eh? Uza amagambo yavugiye hano. Aratinyuka arabivuga ariko uziko nataniye na Mutoni na Soso. None urabona batanihe. Mutoni so umugore we, Soso so umugore we, none so nabatanukana gute. Mwani Yesu Yesu ko ntarindi kubyibuka. Nge nabwe nigaye mu buzima uko nakubahaga ubu narakubahutse. Utinyuse kuzana imbere y'umugenzi wanjye gukora. Si nimufata nk'umukwano mu rugo. Hari mufata nka mayi baba. Nagende nagende nagende. Aratinyuka naje nta nubwo bafite. Nabwo ni busa rusha kora ko sete yashize mu mwuka. Kuki atahanze? Yaraje aje kureba ko yatashye kubera ko abagore be bamubwiye buri yanyi. Ni bamubwiye ikintu bimeze. We yaraje kureba koko niba twamugejeje aha. Yaraje kuneka. Bari bazi ko tutari bumugeze aha nga. Cyangwa bari bazi ko wenda yashize mu mwuka. Kuko ntuzi ko twabafatiranyije batarinjiramo barebe ikintu ameze. Rake hano habera intambara. Yanjye na gayeri. Umva sinakubwira. Sente ngo yafashe akaguru nabonye agiye gukuka amenyo aramure. Umva uko byagenze navuze tumva rero gayeri ntumaze kumva ko ari wamufashe kubera yagututse mukamujyana muri iriya nzu twari tuzi abantu babiri none wayo wa gatatu ntitwari tumuzi neza twakeka hamaha ngaha ribize igusange hano uyisobanure neza yumvishije mvuze ribo aratokomwa ibigambo biba byinshi ngo reka atangira kuvuga ibihe bavugishwa eh ariko kuki ntahabaye ahaye nari gusohora kamami yo nka Mutoni sha simbizi hanyumvira uriya mu mureka ari ubwo Mutoni ati ntuva hanange mpagarara refo ngo ataducika senti eh yirengereye ariko mbega umuhungu zikwiruka ntaje atahasezeye gihora kiruka wo wagira ngo ngo kigira intuza muri ariya maguru umva
sinza ahantu yaciye ubwo yavuze ngo irebo ngijyana ngo mwese ntago muzi ngo bijyana ahantu ngo use ngo batabameze gute ngo zikwinkweto nambaye ngo iramutse injyanye ngo nagaruka ijogajoga gita nambaye ijogajoga nyine ndamubwani amahamwe amahamwe ndawasubije ku murongo umuhungu agize gutya ngo tuguma guserera ariko yari arimo atubara aguma hagati yacu umva ese ubwo mwari mwana musize hagati yego ko senti yagiye ku ruhande nange ngi imbere ngo ataduce n'umugizi mwari kumushobora umwari kumushobora ibyabereye ya keretse barafite imbaraga nka mbere urabona nibwo bamuhuhuye ntatubaraga ifite ibyabereye hano byancanze rake umva ubwo rango natwe twamushyize hagati ngo atiruka ngo aducike ishu aguma atuzuyaza atubeshye ngo ntahonge umva bibyarangije yaduciyemo tubona rirutse senti yafashe ukuguru gemburaho mfata ndamuturamureka aragenda mureke icyakimuza n'ubundi kizamuga noneho mpari turi uwa batatu sharake icyo nsi cyo nuko atazacika hano gaheri nta bwenge agira mu mutwe we urumva ngo ngibyo byabereye hano ntahari udahari yenda ngo ntahonge aha yewe reka mpaguruke nigire hanze reka ngene ntunganye ibyo mu duteka izo nyama turazirya wazemeye me turazirya ko nta muntu uheruka gukomanga hano ufite si kuba wivugisha nk'abasazi babahabaye nari naza kubaka amayinite n'umunsi nari y'ubusazi se byo kuvuga uri mu bice ubundi mbese ni iki noneho kikoza wakunze wiceceka rwose wuje neza none utazaniye imiserero noneho tukatikaguranira hano hasi ntabwo ugezanwa n'icyiza ariko ukunda imigeri nka mo wowe ndakuzi umuntu wese yaje ubumubonamo kaje kugukubita ngo nguke byore ntabwo warapapye gifite agatwe gatoya reba ntabwo ubizi kumbero ni amavu uri kugenzwa n'iki ikikugenza vuba dore warusanze buriya ndi nibereye mu gakiza gatanze ntafatira nakiri kare kataguciye mama we none se ba mutoni bari he ba mutoni mutoni na suzu uraje uracyari mu rukundo wowe honsubiza ibyo kubayeho nanjye banze umbwire niba ukiri mu rukundo menya aho ntera nkusubiza gusa aho ndi hano urabona hari urukundo mpagazeho ejo bundi wambazaga ngo ukire wari uri urimo hari icyapa wari ufite ku mugongo wambaza abo nkubajije hari iyo niyo nsubiza abo nkubajije hari ikindi urabashakira iki wowe uri aho ngaho gusa uri aho ngaho uri mu mandazi uri muri garagura mu gikarayi cyuzuye ubuto ntabwo uzi wowe byabaye habaye iki se uvuye hariya iwawe uzi umuriro uriyo wijyanye ariko wijyanye nabaguhamaga hariho umuriro ahubwo se hariyo umuriro wowe nta makuru ufite shawo ngo twashimuse ngo senti ariko wowe uri ibyago wewe ubundi se wagiye hari indi ukohereje uguzi konje ndimo ncika ribu ribu mbasha ribu yaje se nta makuru ukaba wowe utari rukanka ukaba uhagaze dore umukanya uretse ribu nese ubundi ndirukanka njya he ujya he abandi se bagiye ubu hano winjiye mu iyi nzu wazanamo mutoni na so ahubwo niba nari nje kureba niba wari uje kureba wowe uraseka ase mbabare umuhire kugira ngo ujye hariya baguhaye angahe aguhaye angahe weho ndebera ba mutoni na sofi mbwira yabanze mbwira basi twiganire basi nubwo bibabaje aya masaha nayo kuganira nubwo bibabaje tubivugeho uragira ngo mpagarare hano turi kuganira baze bantware bapfe kuntwara uko biboneye ndababa gukamura nyamara nawe ushobora kuzagenda ye njyewe se oya n'uwuhetse wese nakuvuze niwo mpetse ndamwiyama uretse ndamubwira ati ntabwo wajya ari aha wamwiyama utamwiyama ushobora kuzajya we nyamara ntese ubundi umushakira ati mbwira icyo mushakira nanjye mpereho nkubwira ati ari aha ngaha weho bambwira hari iki ubu ngubu wenda ndebe ko twafatanye urugendo tukareba niba ducike
yawe yagiye kare ahubwo abura nawe gufatira ubu ngubu niba batarimo aho bari mu rubingo bari gusimbuka imigende aho bari ku mupaka ari gushaka kuwambuka ushatse kuvuga ko nshatse kukubwira ko banagiye kare